Amahoro y'Imana niyo mbifurije inshuti bavandimwe aho muherere hose mu mpande enye z'isi. Njyewe ndi umuhungu wanyu DAMOUR Manase kuri mikoro, ndabakunda cyane. Reka uyu munsi tugaruke ku byegeranyo bigiye bitandukanye, ariko cyane cyane nibanze ku bitabo byagiye byandika ku rugendo rw'Inzitane ndetse n'Inzira itari nyabagendwa kuri Perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo yaturukaga i Kansas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yigaga ibijyanye n'ubutasi mu rwego rwa gisirikare ku rwego ruhambaye. Hanyuma agaturuka i Kansas akanyura muri Ethiopia, akanyura Kenyatta cyangwa se muri Nairobi. Aho hose yanyuraga mu nzira z'amahwa ndetse n'imitego myinshi, aho ibintu byari bimukomeranye ku rwego ruhanitse. Ariko nawe twibuke yuko ari umutasi ukomeye cyane ku rwego rusumbye ibyo umuntu ashobora gutekereza. Uyu mugabo yari umugabo ukomeye cyane no muri icyo gihe, kubera yuko yari intasi ikomeye cyane ku rwego mpuzamahanga. Nubwo yakoreraga ubutasi mu gihugu cya Uganda, akajya kwiga ibijyanye n'ubutasi ku rwego rwisumbuyeho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, we yagize ati, nari mfite igikapu cyashoboraga kunyicisha ndetse kikancisha umutwe burundu, ahanjye hakaba hatakibukwa. Ubwoba nari mfite nuko nari maze gusezera kuri Jeannette cyangwa se umugore wanjye, yarakira umugeni, kandi mu by'ukuri byari bikomeye cyane kumusezeraho. Inzira y'Inzitane rero Perezida Kagame yanyuze ajya ku rugamba, kuva i Kansas akanyura Ethiopia, akanyura muri Kenya, akagera mu Birunga. Iyi ni inzira y'Inzitane abantu badakunze kuganiraho cyangwa se badakunze kugarukaho, ariko buri umwe wese ukuganirije ku nzira y'urugamba rwo kubohora igihugu ntago yarangiza kukuganirira uru rugamba yararubayemo ngo abure kukubwira uruhare ruhanitse Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagize kuri uru rugamba, n'ubwitange ndetse n'imirongo y'urugamba yabaga yibereyeho we nyir'ubwite. Buri wese ukubariye rero urugamba rwo kubohora u Rwanda ntasiba kugaruka ku ruhare rukomeye Perezida wa Repubulika Paul Kagame yarugizeho kuva ku munsi wa mbere atangira kuyobora ingabo zaho zari za RPA. Abantu benshi bakunda rero kubigarukaho mu buryo mu by'ukuri butaziguye, ariko uyu munsi rero reka ngiye mbigaruke ku buryo buziguye kandi mbasobanurira akantu ku kandi. Perezida Kagame yagize ku rugamba aturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yigaga muri Leta ya Kansas. Si kenshi cyane abantu bakunda kugaruka kuri iyi nzira y'Inzitane ya Perezida Kagame. Yarazanywe n'ibizazane bikomeye kuko u Rwanda rwari rurahaga, ingabo za RPA nazo zari zirahaga, zari zikeneye umuyobozi nk'uyu nguyu kuko ze zimaze gutakaza nyakwigendera Fred Gisa Rwigema. Mu biganiro Perezida Kagame yagiranye n'umwanditsi mukuru wa Jeune Afrique François Sodan, ndetse uyu mugabo akaza kubyandikaho igitabo yise Conversation with the President of Rwanda. Yahishuye ibizazane bitandukanye yahuye nabyo muri uru rugendo rwe rwo kuva Kansas kugera mu Birunga, anyuze muri Ethiopia, akanyura muri Kenya. Uyu mugabo yarahigwaga bikomeye cyane, aho yari afite igikapu cyuzuye amadolari yaravuye mu banyamuryango bagiye batandukanye ba RPA, yaje guhinduka RPF. Yari afite igikapu cyuzuyemo amadolari. Aya madolari yarayavanye mu banyamuryango ba RPA ndetse n'abaterankunga bari bazi neza ikizi ingabo za RPA zarwaniraga. Muri iki gitabo rero François Sodan yaje mu by'ukuri gusobanura ibintu byinshi yaganiriye na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aza guhishura mu by'ukuri ibintu bigiye bitandukanye byamubayeho muri bino bihe ndetse no muri runo rugendo rw'inzira y'Inzitane ikomeye cyane. Ku ipaji y'iki gitabo ya 37 François Sodan abaza Perezida Kagame uko yagiye kwiga mu ishuri rya gisirikare rya Fort Leavenworth. Uyu mugabo akomeza amubaza niba koko ibivugwa ko yagiye kwiga mu mwanya wa Fred Gisa Rwigema ari byo. Perezida Kagame mu kumusubiza agira ati, yego bigitangira niwe wagombaga kugenda, ariko byaje guhinduka mu buryo butunguranye, abari njyewe ujya kwiga muri rino shuri rya Fort Leavenworth. Uyu mugabo rero yaje gusobanura mu by'ukuri yuko byari ngombwa yuko uyu mubyeyi w'u Rwanda cyangwa se Perezida Paul Kagame ajya kwiga igisirikari ku rwego ruhambaye muri rino shuri, kubera ko iri shuri niryo ryizemo abasirikari bahambaye cyane bagiye bakomeza kuyobora urugamba ndetse banayobora ibijyanye n'igisirikare muri Amerika, haba muri Amerika, muri Aziya cyangwa se mu bijyanye na bino bihugu bya Isirayeli ndetse n'ibindi bihugu byinshi bigiye bitandukanye byo ku mugabane wa Afrika.
Perezida Kagame mu kumusubiza nibwo mu by'ukuri yahise ava imuzini muzingo yuko Fred Gisa Rwigema bigitangira ari we wari kugenda, hanyuma bigahinduka ku buryo butunguranye, ariko noneho by'umwihariko akaza kugenda agiye kwiga ibijyanye n'ubutasi. Perezida Kagame yavuze ko we na madamu we Jeannette Kagame bafashe urugendo rwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Gicurasi mu 1989. Ati twahagurutse muri Gicurasi mu 1989, amasomo yagombaga kumara nibura amezi 12 cyangwa se igihe cy'umwaka. François Suda, uyu munyamakuru wa Jeune Afrique, akomeza abaza Perezida Kagame umubano yakomeje kugirana na Rwigema ageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niba baravuganaga umunsi ku munsi. Perezida Kagame yamusubije agira ati yego birumvikana twaravuganaga buri munsi ndetse kenshi bishoboka, kubera yuko twe dusangiye intumbero ndetse twe dusangiye n'indoto. Ibintu twaganiraga byari ibyacu ku giti cyacu, kubera yuko twe dusangiye intumbero ndetse n'ababyeyi bacu uburyo bari baratureze, bari baradutoje urukundo ku buryo buhambaye. Perezida Kagame yavuze ko gahunda yari yarumvikanye n'abandi ari uko ubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwari kuba rutangiye yari guhita ava ku ishuri akaza gufatanya nabo. Ibintu by'ubutwari buhambaye cyane, umuntu ukumva ngo avuye muri Afurika agiye muri Amerika ku ishuri, azamarayo amezi 12 yonyine ajyanye n'umuryango we uko wakabaye mu by'ukuri, hanyuma yarangiza agasezeranya ingabo zari zigiye gutangira urugamba rwo kubohora igihugu yuko nibamara gutangira urugamba bagomba kumumenyesha byihuse cyane, agahita ava ku ishuri iyo yaragiye muri Amerika akaza agafatanya nabo urugamba rwo kubohora igihugu. Ibi nabyo byari ubutwari na mbere yo kubikora, ni nako byagenze rero. Perezida Kagame yavuze ko nyuma y'umunsi umwe urugamba rwo kubohora igihugu rutangiye tariki ya 2 Ukwakira mu 1990, yagiye kureba ubuyobozi bw'ishuri abubwira ko ashaka gutaha. Ati ubwo byabaga umunsi wakurikiyeho kuwa 2 Ukwakira mu 1990, nagiye mu buyobozi bw'ishuri mbabwira ko nshaka kugenda. Ntabwo nashakaga kugenda ntavuze, kubera yuko nari umuntu mu by'ukuri mukuru kandi nagombaga kugenda nseze ishuri kugira ngo ninzanakenera kugaruka nzagaruke nige. Ariko ngiye cyari kindi ku mutima kwari kugira ngo njye kubohora igihugu cyanjye, njye gufatanya n'abavandimwe ndetse njye gufatanya nabo mu bijyanye no kuyobora urugamba rwo kubohora igihugu. Kuko n'ubundi muri iki gihe mu 1990 Perezida Kagame yari umusirikare mukuru, kubera ko yari afite ipeti rya generali. Yakomeje avuga ko byageze tariki ya 7 Ukwakira mu 1990 akiri kuri iri shuri, kuko hari ibindi yagombaga kubanza gutunganya birimo no kwishyura inzu yabagamo. Ati nyuma yo kumenyesha ubuyobozi bw'ishuri hari ibindi bintu nagombaga gukemura, hari inzu nakodeshaga, hari fagitire nagombaga kwishyura. Nagira ngo ntagira ikibazo na kimwe nsiga inyuma. Ntabwo nashakaga kugenda nsize ishuri mu myenda, nagira ngo byose bibe biri ku murongo. Nk'umusirikari mukuru kandi w'inyangamugayo nagombaga gusiga mu by'ukuri nta kibazo nteje inyuma, kugira ngo n'abazasigara bantekerezaho bazasigare bantekerezaho ibyiza. Uyu munyamakuru rero wa Jeune Afrique François Suda yakomeje abaza Perezida wa Repubulika Paul Kagame agahinda yaratewe no kuba RP yarasaga niri mu marembera. Perezida Kagame ati yego byari ibihe by'akababaro gakomeye cyane, mu by'ukuri nta mahitamo nari mfite, nagombaga kugenda. Yego niko byagombaga kugenda rwose. Ibizazane mu rugendo rero Perezida Paul Kagame yagize muri runo rugendo rwo kuva Kansas kugera mu Birunga, rwari urugendo rukomeye cyane, namwe murabyumva. Ariko noneho yahuriyemo n'ibibazo bikomeye cyane, kubera yuko yahuriyemo n'inzitizi zihambaye cyane. Nubwo yari umutasi mpuzamahanga, ariko urwego ruhambaye cyane mu bijyanye n'ubutazi, uyu mugabo nawe ntiyari yorohewe, kubera yuko n'icyo gihe u Rwanda narwo rwari rufite abatasi bakomeye cyane kandi bari impande n'impande hirya no hino ku isi. Bari biteze yuko mu by'ukuri hari umusirikare ugomba kuva i Kansas cyangwa se ugomba kuva muri Amerika, kuko bari bazi neza yuko yagiye ku ishuri.
nyuma yo gukemura ibisabwa byose Perezida Kagame yakomeje avuga ko we na Madamu Jeannette Kagame bavuye i Kansas berekeza i New York aho bagombaga gufatira indege yagombaga kubazana muri Afurika. Yavuze ko muri icyo gihe yari yavuganye na ambasaderi wa Uganda muri Loni kugira ngo amushakire visa zijya mu Bubiligi. Ati twavuye Fort Leavenworth i Kansas twerekeza mu mujyi wa New York. Navugishije inshuti yanjye yakoraga muri ambasade ya Uganda, yari ambasaderi wa Uganda muri Loni. Nje na madamu yadushakiye visa ijya i Brussels kuko ariho nashakaga gusiga madamu wanjye. Yaje avuga ko uyu ambasaderi wa Uganda yabanje gushidikanya abaza Kagame niba atagiye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda, ariko undi aramutsembera rwose. Perezida Kagame ati ariko ambasaderi yabanje gushidikanya mu by'ukuri, ambaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ambaza n'impamvu ngiye muri icyo gihe. Yashakaga kumenya niba nteganya kwifatanya n'abandi ku rugamba. Namubwiye ko nari ngiye mu biruhuko na madamu kandi ko nzagaruka nyuma yabyo. Yatuboneye visa ziturutse muri ambasade y'Ububiligi kandi ndahamya ko ambasade itigeze imenya uwo ndiwe kuko bari basabwe kunshakisha. Bari basabwe kumushakisha kubera yuko nyine u Rwanda rwari rufite abatasi kandi ku rwego ruhambaye muri icyo gihe. Muri uru rugendo Perezida Kagame yagombaga kuva i New York akajya i Londres kugira ngo afashe madamu we gufata indege ijya i Brussels mu Bubiligi. Ubundi we akomeza ajya ku rugamba rwo kubohora igihugu. I Brussels Madamu Jeannette Kagame yagombaga kwakirwa na muramukazi we. Perezida Kagame wagombaga kuva i Londres mu Bwongereza agaca i Nairobi akabona kujya i Kampala. Yavuze ko yahisemo guhindura urugendo kuko yarazi ko yatangiye gushakishwa. Ati nari mbizi ko abayobozi b'Ababiligi bari kunshaka. Nari mfite itike iva i Londres, Nairobi, Kampala, ariko ku munota wa nyuma aho guca i Nairobi nahisemo guhindura. Nabonye indege ijya muri Ethiopia mpita ngura agatike kayo. Perezida Kagame yakomeje avuga ko haje kuvuka ikibazo kuko ubwo Madamu Jeannette Kagame yageraga i Brussels mu Bubiligi bamwangiye gusohoka mu kibuga cy'indege. Ati nyuma byaje guhindukira bafata madamu wanjye i Brussels kubera ko ubutasi bwari bwamenye ko ndi mu nzira. Yababajije impamvu bamufashe, bamusubiza gusa ko nta kibazo gihari. Muri icyo gihe mushiki wanjye n'umugabo we bari bategereje kumufata ku kibuga cy'indege. Bategereje amasaha bibaza icyabaye. Bari bazi ko indege yaguye yari ayirimo ariko bakaba mu by'ukuri batamubona. Ibyo byaje guteza ikibazo. Igikapu cye cyafatiwe i Addis Abeba. Igikapu Perezida Paul Kagame yari afite cyuzuyemo amadolari cyafatiwe i Addis Abeba. Ku rundi ruhande Perezida Kagame yavuze ko nawe ubwo yageraga ku kibuga cy'indege muri Ethiopia yasanze umutekano wakajijwe kuko hari mbereho ibyumweru ngo ubutegetsi bwa menyensu buhirikwe. Abasirikari b'iki gihugu ngo bari bakoze umukwabo wo gushaka abanzi b'igihugu. Ati ikibuga cy'indege cyari mu kavuyo cyuzuye abasirikari ba guverinoma bashakisha abanzi b'ubutegetsi kandi nari mfite igikapu cyuzuye amadolari abarirwa mu bihumbi y'imisanzu nari nkuye muri diaspora i Londres kandi ntigeze menyekanisha i Addis Abeba kubera ko ayo mafaranga yashoboraga gutuma umuntu anyica akayatwara cyangwa bakayiba. Yavuze ko ubwo yageraga muri Ethiopia hari umuntu bari bavuganye wagombaga kumufasha akinjira mu ndege ijya Entebbe adasatswe, ariko ageze ku kibuga cy'indege aramubura.
ati inzego z'ubuyobozi zari zirimo zirasaka ku kibuga cy'indege buri mugenzi wese washakaga kujya mu ndege wagombaga gufata igikapu cyawe mu nzira kigomba gucishwamo. Mu by'ukuri ibintu byakomeje kugenda biyobera abantu benshi cyane, ndetse usanga hanini byarakomeje kugenda bimushyira mu bibazo, kuko ni nabyo byaje gutuma igikapu cye gisigariye Addis Abeba. Inzego z'ubuyobozi zarimo zisaka buri gikapu cy'umugenzi wese washakaga kujya mu ndege wagombaga gufata igikapu cyawe mu ntoki, hanyuma ugakomeza mu nzira kigomba gucamo ngo gisakwe mbere yo kujya mu ndege. Naje kubona ko igikapu cyanjye cyakuwe mu by'abandi kubera ibyari birimo imbere. Uretse amafaranga, muri iki gikapu cya Perezida Kagame hari harimo imyenda ya gisirikari, indangamerekezo ndetse n'ibitabo bikubiyemo inyigisho za gisirikari. Ibi byose byari gutuma afatwa. Perezida Kagame yakomeje avuga ko yitegereje abona igikapu cye kiri gucungwa n'umugabo wari wagishyize mu maguru ye kugira ngo nyiracyo aze kukibaza. Yavuze ko uyu mugabo wacungaga iki gikapu akazi kari kamaze kumubana kenshi ndetse yanacanganyikiwe. Perezida Kagame ngo yamunyuze inyuma akurura gake iki gikapu cye mu maguru ye, ubundi akomeza urugendo. Uyu mugabo ngo ntiyigeze amenya ibyabaye. Icyo gihe Perezida Kagame yahise afata indege imwerekeza Entebbe, aho yavuye asanga abandi ku rugamba. Yavuze ko ubwo yageraga ku rugamba yasanze ibintu byose byaravuye ku murongo. Yavuze ko ibyabaye atari kubishinja Rwigema kuko byose byabaye nyuma y'urupfu rwe, ahubwo ko byose byatewe n'uko hari ibintu bitahawe agaciro cyangwa ngo bikorwe uko byagombaga gukorwa kugira ngo urugamba rugende neza. Perezida Kagame yahise afata inshingano zo kuyobora ingamba ndetse ahindura n'isura y'urugamba. Ibintu byatumye mu 1994 RPA itsinda ndetse ihagarika na jenoside yakorerwaga abatutsi. Ibintu byaje gutuma rero mu by'ukuri uyu mugabo aba ikimenya bose muri bino bihe ndetse no mu bihe bizaza. Perezida Kagame yanyuze mu nzira ikomeye ubwo yajyaga ku rugamba rwo kubohora u Rwanda avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Kagame rero ni ubwe nyirizina wivugiye aya magambo ati kugira ngo umenye neza yuko ugomba gutsinda nuko ugomba gutangira urugamba nta kintu na kimwe witeze, ari ukureba imbere nta gusubira inyuma. Yaranavuze ati kandi ubuzima bw'umuntu habamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ikigenzi kiba kibirimo ni ukumenya uwo uriwe, icyo ushaka n'icyo ugamije, hanyuma ugatumbera imbere cyangwa se ugakomeza urugamba, ugakomeza urugendo. Igisubizo cyo gutuka ni ugukora ibyo agutukira cyangwa se ibyo ushaka kugeraho bigahinduka ururembo cyangwa se amarembo ushobora kwinjiriramo ugera ku bisubizo byawe. Ndabashimiye inshuti bavandimwe mukomeje kudukurikira ku muyoboro wa YouTube channel DAMOUR TV Show. Turabakunda cyane. Komeza ukore subscribe kugira ngo ujye ubana natwe mu mavideo tugenda twapodating umunsi ku wundi. Ndabakunda inshuti bavandimwe, ntacyo nabanganya muri abakunzi banjye bakadasohoka. Ciao ciao, hasta la vista. I love you enough. We live life we love, cause we love life we live. I am your son, DAMOUR on the mic. I love you more. Bye.